Biranya. Ariko ntabwo ubona yuko ngiye mu kazi natinze? Mbese uragira ngo mbigenze? Ni ukuri kw'Imana, reka nkubwire, buriya reka buriya ndagukunda cyane. Aha aho harimo n'ubunyanya nawe. Ibyo ntubizi. Basisha natinze rero, mpa nk'10,000 mbashe gutega njye mu kazi, ndagwa nimugoroba. Ngo 10,000? Aya mafaranga ni Wumva, ni ukuri kw'Imana, ndagafata ndayaguha nimugoroba, ndaza nyazanye gutya mu ntoki, kuko uyu munsi nibwo turi buhembwe. Reka nkubwize ukuri, 20,000 ntabwo nabikoraho habe. Wumva se ahubwo amata byamavuta. Ntabwo rwose. Wayi, ni ukuri 10,000 byonyine. Nihambura 5. Ku 5 se byawe nangeza niwabimera ubuntu. Yego. Atari no kunguriza. Ariko urayansubiza? Ni ukuri kw'Imana, ndayaguha. Niba uzi ko ntari bunsubize, umbwira mbyihorere. Wa nintayabona singaruka. Ngo nanyaguhe. Niwumva se. Alo. Chérie. Ugira amahirwe uyazana, nutayazana Ntabwo turarwana uwa nakubeshya babiri ngo- ntawe udukiza. Ntabwo nagubeshya. Ngaho genda ugire amahirwe. Chérie, bye. Umva, wiriwe Jeri, amakuru ese? Jeri, reka nkubwire rero, hari akantu natekereje nk'umuntu utuye muri izi karitsiye w'umushuti wanjye ufite ubushomeri. Reka nkubwire rero, buriya naje gusanga twe twikeneye. Ubundi ukennye gute? Amafaranga ntabwo yabuze. Ndakennye, mfite ubukene, mfite ubukene, Mana. Ngo ngwiki? Wagira ngo ahari Imana yaranyibagiwe. Njye buriya ndi umukire, uzi ko naguha ku mafaranga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ye, reka nkubwire rero, nkubwire kugeza aka kanya, uzi ko dushobora gukorera amafaranga, abo twayakoreyeho bakayaduha, nabo bakatugiriraho inyungu. Iki? Bakayatugiriraho inyungu. Dushobora gukora amafaranga, abo twayakorewe bakayaduha, nabo bikabagiraho inyungu. Yee, Gute se? Dore ikintu cyaba cyiza, ngewe buriya ngira amatwi ndumva, hari umugore numvirije Fideliya n'umugabo we ntabwo bameranye neza, afitanye ibibazo. Noneho umugabo numvise ari kumubwira ngo amuhenge amafaranga, ngo 10,000 ngo atege, ngo yatinze kujya mu kazi. Fideliya aramubwira ko afite 20,000. Uri kumva, ubu Fideliya ashobora kuduha 10,000 n'umugabo akaduha 10. None neza, reka nkubwire rero ukuntu biri bugende. Wowe wagenda kuko ntabwo bakuzi, ndamukwereka uwo mugabo nyine inzira agiye kunyuramo ubu ngubu, agiye kunyura haruguru. Wowe uragenda umubwire ati: "Wa mugabo, witwa Jeriberi?" Ati: "Mbwiwe n'iki?" Ndakeka ariko ari buze kugusubiza ati: "Wowe ibibazo ufite ndi kubibona, ufite amafaranga 10,000 mu mufuka, ndi kuyabona. Umugore wawe ntabwo umeranye neza, umugore wawe ntabwo umubwiza ukuri, umuca n'inyuma, ndi kubibona wa mugabo we. Noneho umugore wawe nawe umugore nawe yasigaranye amafaranga 10,000 mu rugo. Dore wa mugabo we, ayo mafaranga 10,000 ufite mu rugo yafate yamirize hano vuba, yajugunye, ari kuguteza inyatsi, ari gutuma utabona amafaranga." Ati: "Dore aya mafaranga 10,000 wari ugiye kuyafata ugatega ukajya mu kazi, wari ugiye gukora accident, wari ugiye gukora accident." Ko ibyo bintu birarya. Arabwirwa n'iki? Arananirwa kubyemera gute kandi Ariko ababwiwe n'iki ko sinanubwo amafaranga nazi. yafite nta nubwo Nta nubwo nakuzi? Uvuga ati: "Dore umugore wawe, genda umuvugishe ukuri, umubwize ukuri, amafaranga 10,000 10. agiye gufungura imigisha myinshi yari yaragufungiye, ubone ibifaranga byinshi no ku kazi genda ahubwo n'amaguru." Imana iri oya, ubwo ntuvuze Imana, hari igihe Imana yamuguteza. Ngibyo biri kujyamo. Imana, hari igihe Imana yamuguteza. Umubwira ati: "Rero wa mugabo we, ayo mafaranga ni imikasiro mibi, jugunya ufungure imigisha myinshi ikwiye kuza." Iyi siko bimeze, tugende tubipanga nanamukwereke, sibyo? Ibyo ngibyo. Umva mugabo we, umva wowe uri kuri telefone, umva. Komera cyane. Komere mugabo, umeze ute? Ndaho, ariko siko mbona ntakuzi. Ntabwo nzi, bakwita Gilbert. Ninde wakumbwiye se none kandi? Gilbert, umeze ute ko mbona ibyawe bitoroshye? Aha, ndaho meze neza. Niko ko mbona ibyawe bitoroshye? Ibiki se kandi noneho? Ugiye gushaka akazi? Akazi kandi ubona nindi kuri telefone. Ufite akazi se? Ntari. None se muhungu, mugabo, ko ndi kuvuga ko ari umugabo cyangwa uri iki? Urubatse, ufite umugore? Umugore nkunda cyane ndamufite. Ndabizi, ndi kubibona, ufite umugore. Aguhaye amafaranga? Ayahe mafaranga? Aguha amafaranga 10,000. Yayaguhaye mare? Hari ikintu kimwe utazi, inyatsi urayizi cyangwa urayemeza? Numva bazivuga izo mpanya we. Ahubwo tuzihorere. Ubuzima busanzwe uranze. Ahubwo ndi kukubaza impamvu ntakuzi muri karitsiye. Umugore yaguha 10,000. Iwawe simazi, n'umugore simuzi, nawe ni bwo mbere nkubonye. Si bwo mbere umbonye. Nta Si bwo nubwo mbere umbonye. ndabona ari ubwa mbere. N'umugore simuzi. Ariko icyo ngicyo cyaguhaye amafaranga 10,000 kandi nawe ubwo asigaranye 10,000. Ushaka gukira inyatsi cyane ntabwo ushaka Igihe kuyikira. cyakumenya duturanye n'amaneko. Ushaka gukira inyatsi ntabwo ushaka kuyikira. Iyihe nyatsi? Yaguha 10,000. Nawe ubwo Siko wagira ngo wari uhari neza. Nawe ubwo yasigaranye irindi 10. Si ubundi Reka ni Imana yamanutse ikaba inguyeho. Reka nkubwire rero umugabo, niba ushaka gukira inyatsi ni amafaranga tuyasengere tuyajugunye inyatsi n'akarande. Reka umva kugira ngo ubyemere neza wari ugiye gukora impanuka ayo mafaranga ugiye Oya, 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 oya. Siko ejo bundi nabonye umuntu neza yaguye ari kuri moto, indi igahita imukandagira umutwe akaba arapfuye. Si biri kubwira se wari ugiye gukora agisida. Oya, Amafaranga, zana amafaranga, zana amafaranga kare yonyine tuyajugunye. nari mfite koko yayamaye Ushaka ngo imigisha, nyategeshe. ushaka imigisha, zana. Niyo yonyine, ni ukuri niyo yonyine pe. Zana, zana rwose ibi byabagoye. Umva. Tubasengere se. Ni ukuyajugunya tugende mu isi. Ugiye kuyajugunya ariko urayasengera. Inyatsi n'akarande byose. Mu izina rya Yesu. Tugende, tugende, wirebe inyuma. Ndareba iki se ko ndi kujya imbere? Wa mugabo ugiye kugenda iyi mpanuka ivuyeho. Imana Inyatsi, ishimwe abuze karande. gupfa. Ariko hari n'uwo mugabo ujya umenya ubwenge. Biriya ibintu byo gusesagura byateye amafaranga Ntabyo yose nyagira ni wakoreye, ukuri pe. yazana gutya uhereze umugore. Sinkuremo n'igihumbi. Dore umugore niwe mutima mu rugo. Ariko nawe ubwo nabibiha. Eh? Nawe ubwo ndi ibihaha nkaba n'umutu. Nimba uri ibihaha, nimba uri iki, sinzi ibyo uri icyo nazi, ariko ujye umenya yuko umugore Icyo nazi Imana. Buriya kari akanyuzemo ariko ntabwo ndi icyo ntazi. Sibyo? Nyine yavuze icyo ntabwo ushaka kuvuga icyo nzi. Nyine njye sinzi icyo uri cyo. Okay, Sinzi icyo nibyo uri nibyo nibyo nibyo. Ubu ngubu ugiye kugenda uhura n'imigisha. Imana Umva, ishimwe amina. Akira kuboka mu izina rya Ego ahubwo se utanga big up. Hoya ntabwo ari big up, ni ugusohoka. Sawa sawa. Kumva. Bo nawe usigarane amahoro rero. Sawa. Uwiteka akwishimiye. Sawa sawa, genda muhore Imana nawe. Sawa sawa. Kabiranya, oh, Kabiranya, yeah. Ni wowe ukeneye ugakora ndetse n'amaraya. Kabiranya bishimo byacu tuma twishima, comedy zawe zidusetsa, filime zawe zidusigira inyigisho. Kabiranya, yeah. Kabiranya, oh, Kabiranya, yeah. Kabiranya. Kubeshya ntabwo nayatora hoya na oya, ntabwo njya dore ntabwo nakurya mwana, ntabwo nakurya kuri umuhanga, ntabwo nakurya manino se sindi yakubwiye business, ntabwo nayakurya mbese ko yabitse. Wibeshye ukazana ya mitwe yawe cabiranye. Ntabwo ari imitwe. Cabiranya, Mbese ntabwo cabiranya. Tumvikanye yuko ugomba ko njye tukayagabana. Ko wari ucabiranyije. Ntabwo nari nzi ko ari we uri Sinani kunyirukaho. ryo muntu koko. Oya Rudiri, nawe bikaze. Sinani ryo muntu. Uriya mugabo narigize ngo niwe uri kuza gutya, yize ngo arakuvumbuye. Kiriya kigabo ahubwo se mbonye icika. Ariko izi mitwe sha ntureba ngo ubukene ngo bwarakwishe, si ngaya tujye nawe kwa Fidela tuyarya. Mbonye mucika. Harya ngo n'umugore. Fidela nawe afite 10,000, umugabo yamuhaye 10, nawe asigarana 10. Urumva tudakize? Bye bye ngo nagogo ubukene, bye bye. Bye bye ubu. Kene kene, bye bye ubu kene. Yeah! Ngaho uzana nyine nyabika. Oya, njye nyabika. Ibyo nyumvira none ubwo. Wowe uzazana ibitekerezo, njye mfate amafaranga. Ntabwo ibyo Noneho nabyumva. Tuba tuyagabane se? Iyi tuyagabane base. Mapaso paso. Si yawe ngayo. Nanjye kangumane. Ubwo nawe kwa Fidela tuyagabane. Tugende.